Rwanda umugambwe FDU-Inkingi utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda utangaza ko hari uwundi munywanyi wawo yaraye yiciwe ahitwa Ishongwe mu karere ka Muhanga mu ntara yo mu bumanuko bw'igihugu. Mugenzi wacu Thomas Kamirindi yavuganye na Madame Victoire Umuhoza Ingabire, umuyobozi w'uwo mugambwe, atangura amubaza uwo munywanyi yishwe uwo ari we. Nibyo Dusabumuremyi Syridio ariko redondateri w'ishyaka rya FDU-Inkingi bamaze kumwica mu kanya, bamusanze muri kantine ye yari hafi y'ibitaro bya Muhanga, bamuteragura ibyuma. Ni abantu babiri baje kuri moto. Nta bantu bari bahari? None se ubwo nta bantu bari bahari babibonye ngo batabare cyangwa bavuze induru? Niyo abantu baba bahari se yabo bicanyi bateye wagize ngo hari utabara, ariko icyo cy'Abanyarwanda ni uko badakangwa n'abo bicanyi badashaka kunamura icumu, kuko niba atari wowe bishyuye uyu munsi cyangwa wo mu muryango wawe, ejo nawe bazakugeraho. Nkaba nkomeje gusaba Abanyarwanda gushirika ubwoba, abo bicanyi akaba aribo bavanwa mu nzira, ntibakomeze kuvutsa Abanyarwanda ubuzima. Ubwo rero murakeka yuko Syridio Dusabumuremyi azize ko ari umunyapolitiki uri mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi? Nta no gushidikanya ku gihari rwose, nta gushidikanya ku gihari, kuko umuntu wese icyo amaze kubona ni kuva nafungurwa, umuntu wese wo mu ishyaka rya FDU mpa inshingano, nta kindi bakora usibye guhita bamwica. Ibyo rero bikaba bimeze nk'igihe nari muri gereza, nabwo nigeze guhabwa akato, namaze imyaka 5 yose mfungiye mu kato, nta muntu mvugana nawe. N'uyu munsi nubwo byitwa ko nafunguwe, bikaba bigaragara ko hari nko kugira ngo mbe mu kato, ariko muri iyo myaka 5 nayimaze ntabwo nasaze, kubera ko nabaga njyenyine. N'ubundi nshobora kuba njyenyine kandi ubuzima bugakomeza, ariko icyo nsaba bicanyi ni bunamura icumu, kuko ibyo ntabwo ari ugukunda u Rwanda. Barimo barahekura u Rwanda, batekereza ko ari Ingabire mo bahima, ariko barahekura u Rwanda. Ni bunamura icumu, bareka Abanyarwanda tubane mu mahoro. Nta kintu cy'umwihariko se mwabwira umuryango wa Dusabumuremyi muri iki gihe? Nibyo ndabwo madamu turashaka kuvugana, ariko muze kuvugana n'abandi b'umuryango we. Icyo nababwira ni ukubihanganisha, ni ukwihangana. Syridio yari umuntu w'umugabo, yari umuntu w'intwari, yaranabizi. Twari kumwe kuwa gatandatu, twari kumwe hano, yarabizi neza ko nawe ashobora kugerwaho. Ni umuntu ahoraga yiteguye, nyuma ya Nserime, nyuma ya Eugene, yatekerezaga akavuga ati birashoboka ko n'ibishobora gukurikiraho. Rero ndakomeza umuryango we, umudamu we, utwana twe 2 asize, ngakomeza wo muryango we, ngakomeza ababyeyi be, bose bihangana. Ndagira ngo mbwira n'aba muri FDU-Inkingi bihangane, bakomere, tibatweterwa ubwoba n'abo bicanyi. Ntabwo ikibi kigomba kuganza icyiza mu gihugu cyacu, ntitugomba kubyemera. None se ubu ngubu mwamenya nimba hari anketi polisi yatangiye gukora? Ibirebana na ankete mujye mubibaza abo bireba, kuko abo bimaze kwica nta na kimwe baratugaragariza. Ntabwo rero ibyo ngibyo rwose ntirirwa mbishyiramo n'imbaraga, kuko nzi ko nta gikorwa. Ntabwo rero ibyo binjira ishati. Mu gitondo turazinduka tujya mu rubanza, kuko dufite urubanza rw'abavandimwe bandi basanzwe muri FDU. Turakomeza nk'uko ubuzima bukomeza. Urugamba ni urugamba, umwaragwa abandi bagakomeza kugeza tugeze ku ntsinzi. Madame Victoire Ingabire Umuhoza, presidente w'ishyaka FDU-Inkingi, ndabashimiye cyane. Yego namwe murakoze.